Byinshi cyane utigeze umenya kuri iyi filime ya Wrong Turn. Iyi ni filime rero yaciye urujijo kandi igenda itera abantu ubwoba, abantu benshi cyane. Rero ngaya amabanga rero 10 nje kukubwira kuri iyi filime rero, kugira ngo ibashe kuba yarageze ku isi, kandi nuko yanzwe na YouTube, ariko nyine bagatanga amafaranga menshi cyane yo kugira ngo iyi filime izaceho. Kanda subscribe, wibuke no kuba wakora ku nzogera kugira ngo tujye tubana muri izi documentaire za filime ziba zitandukanye se tugiye kujya dukorera ahangaha. Rero izi filime za Wrong Turn rero ni filime yabashijwe kuba yakundwa, kandi mu gukundwa bivuga kuko nta bana batoya bigeze bayirebamo habe na gatoya, kuko abana bato iyo bayirebaga, kuko babonaga biriya bigabo by'ibinyamaswa, bahitaga bagira ubwoba bakarira. Rero kandi iyi filime ijya kuri YouTube rero bavuze kuko nta muntu uri hejuru y'imyaka 75 uzayireba. Ese ushaka kumenya amabanga yayo? Uzi ko iyi filime ya Wrong Turn abantu benshi cyane bagiye bayiburamo ubuzima, bitewe n'uko hari abantu barwaraga umutima, bareba iyi filime bagahita bitaba Imana? Rero iyi filime rero yakomeje kuba rero yakangwa na YouTube rero, bitewe n'uko hari harimo ibintu bibi cyane kandi bitanigisha. Hari harimo ubusambanyi, kurya abantu, ibintu nk'ibyo ngibyo, kandi YouTube ntabwo ijya ikunda kubyanariza cyane. Rero byatumye rero bacika imbaraga rero, bitewe n'uko YouTube yari yamaze kwanga izi videwo zabo. Bashoyemo akayabo kangana na miliyari zigera muri 35 kugira ngo YouTube izemere iyi videwo. Akenshi na kenshi uzasanga iyi videwo kuri YouTube bakubwira ati nta mwana wemerewe kuyireba uri munsi y'imyaka 18. Rero iyi filime rero abantu benshi cyane bakomeje kuba bayiburamo ubuzima, bitewe n'uko arimo ikikango kandi arimo ibintu bibi bitanigisha kandi no kurya abantu. Nawe utekereje neza se, ubundi ziriya filime, ubundi kurya abantu kuko wabonaga ari ibyanyabyo? Biriya ntabwo aba ari ibyanyabyo, iriya ni behind scene. Uzagende usearchingemo Wrong Turn behind scene, bazakwereka iyi filime uburyo yakozwemo. Kanda subscribe, wibuke no kuba wakora ku nzogera kugira ngo tujye tubana.